ikintu kibabaje rero nuko abana b'Imana benshi uyu murongo bawufashe mu mutwe ariko nti wamanutse ngugere mu mutima haleluya abagize umugisha kwiga muri za ecole de dimanche bagakurira cyangwa matorero wa porosa hano bahura na bibiliya kare mu badvantiste hano babihura na bibiliya kare benshi uyu murongo bawumenya bakira abana ariko muzavayo yamvanye yo haleluya niyo kwizerwa izakuvanayo uzayireba amaso ku maso izakuremera ubuhamya ugira isoni z'uburyo wanze kuyizera kandekeraho ariko nakubwiraga ko ibi bintu bishira byigukereza hari ibintu bidashira haleluya ushobora kuvuga ngo ubwo rero ngo uravuga nyine ngo nuko byakemutse oya umva ikintu Yesu abigenza reka duhese icyubahiro haleluya utarabeshye rutanse mutuntu dushira ntabwo azakubeshya ariko hari ibintu bidashira abera tutarimo gusingira haleluya reka icyo kibazo kigutere gushaka Imana ushaka Imana uve mu bigare wishakira Imana erega n'ubundi bigare biravuna ngaho badusabye dress code y'umuhondo ejo badusabye umweru ejo badusabye umutuku ntayo ufite uboro muravunika bivemo jya gusenga kiba ari igihe cyo gusenga igihe cya dress code kizaba kigaruka haleluya ngo nibagutumiye nibakwibutse bakwibuka niki ko umuntu yibuka umuntu ufite cyamumariye ikintu kibabaje rero nuko kuba umwana w'Imana abana b'Imana benshi babigeranya nk'akantu koroheje kamwe mu bintu Imana itanga mbese bakaba yabigereranya nk'uko umuntu abona imodoka akabona inzu Yesu Kristo twahindutse abana b'Imana haleluya nicyo gitangaza kitagira icyo kigereranywa nacyo amen haleluya tuba abana b'Imana gute zaburi nshya uratuhagije mwana w'abami utubereye byose uri byose twifuza uri byose dukeneye iyo mugoroba twagarutse kukubwira ngo ni wowe Imana yacu nta wundi mwami dufite utari wowe nta yindi Imana dupfukamira nta yindi Imana dushyira hejuru uri Imana uzahora witwa Imana ngwino uganze wongere ubu wa mbere mu mitima yacu utwigarurire rwose utwuzure kubaho kwawe kuzura ubuzima bwacu kubaho kwawe kuzura imitima yacu nta muntu n'umwe wahuye nawe ngo ubuzima bwe bubure guhinduka nta muntu n'umwe wahuye nawe ngo abure guhanagurwa amarira ku maso ye nta muntu n'umwe wahuye nawe ngo aguma n'umwijima w'ubuzima ahubwo twarakubonye utubera umucyo mu maso hacu haracya ibyo bidutera kugaruka aho uri dusiganwa ibyo bidutera kutarambirwa kubaho kwawe ibyo bidutera kunyoterwa n'ibikari byawe uri byose uri byose ngwino wongere wishurira imitima iri hano hantu ngo nyene ngwino wongere wishurira abahungu bawe n'abakobwa bawe twese mwami hari urundi rugero twageranaho nawe agace nakubonyeho mwami kanyuza umutima wanjye kamaze impagarara z'uburyo bwose kampaye gutekana ngwino wongere wigirana imbere nanjye ngwino umpe kukumenya n'aba bahungu bawe n'abakobwa bawe twateranye hano ngwino twigize imbere witeka mana nyiringabo ejo tutazajye duhura n'idini ryonyine tukagira ngo ni imihango tukagira ngo ni imigenzo tukagira ngo ni itegeko nyuma y'irindi tegeko nyamara wowe ubuzima wowe ubuzima wowe urukundo wowe uri imbabazi wowe uri definition yo kugira neza bintu duhe kongera kukubona birenze uko twari twarakubonye urakoze kuri kumwe natwe kugira ngo tugirire neza abantu bose wahamagaye wabahamagariye kugira neza kugira ngo bagirire neza wahamagaye Abraham atakuzi umukuri wabo muri uriya bakarudaya uramwimenyekanisha atarigeza kumenya Imana umuremyi w'ijuru n'isi atarigeza kumenya uramubwira ngo nzaguhindura umugisha ngo abakwifuriza umugisha nabo bazahabwa umugisha uramubwira ngo nzakwamamaza uramubwira ngo uzamuha urubyaro ruzangana n'inyenyeri ndetse n'umusenyi wo ku nyanja atarigeza kuba atarigeza kumenya uramwimenyekanisha Yesu wagenda agenze ku nyanja ya Galilaya uhamagara abagabo b'abarobyi batigeze bakumenya
ngo Galilaya y'abanyamahanga ngo ahantu haracuze umwijima cyane hanyuma umucyo wawe urahasirasira urababwira ngo nzabagira abarobyi b'abantu uko ari kuduhamagara tutakuzi mwami w'abami tutakuzi ukatwimenyekanisha kugira ngo nitumara kukumenya mwami tuzakubwira abandi tuzavuga imirimo yawe n'ineza yawe tuzavuga ubwizerwe rwawe nyaguhora ku ngoma ongera uhagurutse abahungu bawe n'abakobwa mwami kuri iki gicaniro ongera uhabyarira ingabo ongera utuye kumenya ijwi ryawe kugira ngo tubashe kuvuga kuvuga ongera utumenyeshe ubwizerwe bwawe kugira ngo tubwire abantu kuri uwo kwizerwa ongera ngo utubwire ya neza yawe zambabazi zawe zadukijije ibyaha kugira ngo tubwire bene wacu bagitegetswe nabyo kuri Imana ibatura igakura umuntu mu cyaha ngwire twimenyekanisha Uwiteka Mana nyiringabo wasanze Mose aragiye intama za sebukwe hari umugabo washobewe hari umugabo weshuwe mu buzima hari umugabo wa failinze hari umugabo ukorera sebukwe yakaba yatsunga umuryango we nk'abandi bagabo murahura atakuzi kugihuru cyakumuriro umumenyesha imirimo ikomeye yo kuzajya gukiza bene wabo haravuga ngo nzavuga kuri nde uramwihishurira uramubwira ngo ndiho ngo witwa ndiho Uwiteka Mana nyiringabo ntiyari kugira imbaraga zihagarara na Farawo atarakubonye utaramwibwiye mukunzi mwiza yari kubwira bene wabo iki utaramwibwiye ariko aramwibwiye uramubwira ngo ndi Imana y'abasogokuruza abantu ngo nubwo ntabamenyesheje izina ryanjye ngo ariko ndi Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo umwereka imirimo yawe n'ibitangaza byawe bimumara ubwoba n'ubwavuga ngo sinzi kuvuga ngo njyewe nahagarara imbere ya Farawo njyewe umushumba njyewe watakaje icyerekezo nahagarara gute imbere ya Farawo ariko umwereka imbaraga zawe umwereka ibitangaza byawe bimumara ubwoba urongera uramubwira ngo ikizakubwira ko ari njyewe ugutumye ngo nuko ubwo bwoko uzabukurayo abarabaretwe ijoro rimwe bahinduka ingabo uracyariwe uracyariwe utwemere duhurire kuri iki gicaniro mwami waraduhamagaye tukwitaba mu ntege nkeya waraduhamagaye tukwitaba mwami kuko tuzi kushobora byose unyemerera barushye bakubone baruhuke unyemerera abafite umwijima mwinshi mu buzima bakubone ubabera umucyo unyemerera abashobewe n'abarira bakubone bahanagurwa amarira ku maso unyemerere mwami aho byananiranye bihinduke bishoboka kuko iyo wakinguye nta muntu wabasha gukinga iyo wavuze yego nta muntu wavuga oya cisha kugira neza kwawe mbere y'ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe ivuge mu izina akwimenyere wasanze Yohana ku kirwa cya Patimo ndahamya ko haraho yari afite imbeho ndahamya ko haraho yari afite n'ibimushobeye nubwo yagendanye nawe akagera mu busaza atabivuyemo abo bagukoreye hamwe bayeshe barapfuye ba Petero barishwe ngo urazura mubwira ngo nitwa Alpha na Omega ngo nari narapfuye ariko dore ndiho Yohana uko amwishuriye Uwiteka Mana nyiringabo akumvije ijwi ryo mu ijuru ari wenyine ijuru rikamukingukira ukamwereka iby'amaso y'abantu atabasha kubona ukamwereka ibyo bene wabo batabashaga kumubwira ari ntakora ari hari asa nkaho yasigaye wenyine mu ntumwa akamubwira ngo Yohana ndiho akakubona akabona umusatsi wawe wera akabona wambaye ikanzu yera akabona ukenyeje umushumi w'izahabu ukamubwira ubwiru bwo kubwira amatorero ukamubwira ubwiru bw'iminsi ya nyuma akabona abera benshi ngo bakuye muri irya mibabaro ukabaza ngo abona ibande ukamubwira ngo bera n'abakuye mu mibabaro myinshi agasogongera akabona ubukwe bw'umwana w'intama acyambaye umubiri nasanze ujya wihishurira abagushaka umuntu akakwimenyera ku giti cye bikamubera imbaraga zituma adacogora adacogozwa n'ibihe ngwino twihishurire utari Imana twabonye twabonanye abandi utari Imana y'abashumba bacu utari Imana y'abavugabutumwa bakomeye uri Imana yacu ku giti cyacu utari Imana y'ababyeyi batubwiye uri Imana yacu ku giti cyacu
utari imana yo mu kivunge, utari imana yo mu matsinda, utari imana yo muri korari, uri imana yo ku giti cyacu, utari imana y'abadivantiste cyangwa y'abahirika, utari imana yo muri gaturika, utari imana y'abapantekote, uri imana y'umuntu ku giti cye. Ngwino duhamagare mu mazina yacu tukumve, tukumve Uwiteka Mana nyiringabo. Ngwino duhamagare mu mazina yacu. Ese yahagarara mu cyuho ate? Ese amaboko ye yakomezwa n'iki? Utaramwishuriye mwami waba. Ese ikinyajana yagitambuka mwate? Si umwaka usurye yawutambuka mwate? Ese ikigari yayiba mwate? Ese isi imeze gutya yayitambuka ate? Ese yanihira be gute mwami atarakubonye? Twishurire bokonzi mwiza. Twishurire mwami waba. Utwishurire. Ivuga mu izina ryawe, wivuge mu izina ryawe imbere y'ubuzima bwe mwami waba. Bimusohore mu kivunje, bimukure muri rusange, maze dusiganwe tuganahura dukumbuye mu maso hawe. Haruta ibinezeza by'isi, haruta amagambo inshuti nziza zitubwiye. Abankwereye kuri wowe bashize inyota, bashize inyota y'ibyaha, bashize inyota y'iby'isi, nta mitego ikibafata. Abankwereye ku migezi yawe barahembutse, bagarutse mu ibyiringiro byo kubaho, bafite impamvu yo kubaho. Abankwemereye ku migezi yawe bahindutse abana bawe, bahindutse abana b'Imana, ntibakiri ibibyarwa. Warakoze Yesu, urakoze gusuka urukundo rwawe rwinshi mu mitima y'abatarwumvaga, urakoze gusuka ineza yawe nyinshi mu mitima y'abatari barimo kuyibona, urakoze gucisha ubwizerwe bwawe imbere y'abatari barimo kububona. Urakoze mwami kwivugira mu izina, kugira ngo ejo tutagushidikanya, kugira ngo ejo atagira ngo nturiho. Ibihe bishobora kumugeza mu kibaya aho yavuga ngo nturiho, ariko ngera umwibwire mu izina ryawe mwami w'abami, maze agira imbaraga zambuka muri icyo kibaya. Reka turirimbe ngo uri mwiza, uri mwiza, imbabazi zawe ni nziza, imigambi yawe ni myiza kuri twe. Bagufitiye ntirashirayo, imigambi ye ni myiza kuri wowe. Ntucogore, ntunanirwe, ntumutere umugongo, ntiwemere amajwi ya Satani. Tuyibwira ko tugirira n'ibyiza, n'amahoro si bibi. Thank you.
wanesheje satani wanesheje satani unyaga tutwari bose akiri chubahiro mikuzo oh wanesheje wanesheje satani namunyaga tutwari bose Alleluia. Mani baho mugisha. Murakoze mani baho mugisha. Muririmba neza, mufite amajwi meza. Mwambaye neza, murasa neza. Imana irushaho kubatinyura. Alleluia. Mwanza muri ijwi gatoya ameze nkaho nsarayo mu gake cyangwa kanini. Yesu ashimwe. Alleluia. Alleluia. Hallelujah, reka tumuzamurire ibiganza. Hallelujah. Nuwo kwizerwa. Numunyakuri. Ntabwo abeshye. Ntabwo azakubeshya. Hallelujah. Utarabeshya Abrahamu. Ntabwo azakubeshya. Ndumva nange nakwishyiramo. Utarabeshya Rutanse ntazakubeshya. Hallelujah. Ibintu kenshi biducogoza bitumara imbaraga. Ibintu ubundi byoroshye. Ibintu byoroshye byo muri ubu buzima ariko bigira imbaraga zo gucogoza, bigakamura. Ariko reka mbabwire ko byoroheye Imana. Haleluya. Nukuri tarambeshye nizakubeshya. Ntabwo izakubeshya. Haleluya. Izasohoza icyo kintu kikuriza. None nawe uzagera igihe uzye wiseka. Kivuga utari kundumva nkozwe n'isoni. Ndumva mfite n'ikimwaro. Haleluya. Itarakubeshye ntabwo izagira gute ndakwitarambeshye itarabeshye ingabo zo kwizera zuzuye muri bibiliya ntabwo izakubeshya icyamu kihangana ukayitegereza aho niho bigoranira amafaranga irayafite dushobora kutaba abamiliyarderi nubwo harimo abababo ariko ibintu by'ibanze byahuba nuko wambara nuko ugenda no kugaburira abana no kubishyura minerivari haleluya no gushaka kugira umugore n'umugabo ubusi yaduhaye abagabo tutanakijijwe izakwima umugabo ukijijwe koko usenga gatumuhe icyubahiro haleluya ufite abagabo n'abagore haleluya nubwo imyaka yatinda iwahanyu bakakuryanira inzara nyogosenge akavuga nyoko wanya akavuga niba waramenye Yesu tegereza umuntu ukwiriye haleluya wihindura ngo ugende ugabanye ibiciro ngo uvuge ngo nonongo nubwo yaza atakijijwe ngo nonongo napfa kwemera ugende ugabanye ibiciro ugende ugabanuka tegereza Yesu Yesu afite ibintu bifatika watuhaye ibidashira abuze ibintu ibigibi bibishira wamumpaye ntasenze Yesu Kristo we ntazi no gusenga ntanubaha Imana ubaza kuburira umugabo uri umukobwa wubaha Imana ntusambana waririnze urasenga uzikwiyiriza Imana izabura umugabo koko bakobwa banje haleluya haleluya abasore nabo ngo bajye babura abakobwa ariko banza bari ukwikerereza ntawamenye ariko iyo umuntu yakijwe abashaka kuyoborwa n'Imana izabaha abakobwa haleluya izabaha ibyo kurya izabaha ibyo kwambara impamvu ibintu urimo bitindaho nuko bikubita umutima noneho umutima ukabitindaho ukananirwa kwakira ibindi bintu by'ubugingo byo gusengera abantu barimbuka ibindi bintu by'impano n'imihamagaro noneho bigakererwa kandi ari byo bifite umumaro Imana rero nibiguhe nigira ukuntu ibigenza kugira ngo noneho wihutire bya bindi bidashira haleluya kaduhe icyubahiro haleluya Haleluya. Bebe Yesu ashimwe. Imana imuhe umugisha. Impamvu uvuga kuri bebe twaraturanye. Ushize yampaye lift angezaho ntuye ubu ngubu. Ahantu twari dutuye ntabwo bebe yari azi ko twahicirwaga n'inzara kuko hari ukuntu Imana ikavaringamo bimwe na bimwe. Ariko twarahasonzeye muri urwo rugo. Ariko nuko rwasaga narwo ntirwari shyashya. Hari ukuntu inzu igira ikigasaza itaranuzura
none igasaza nuzuye kafite imyenge hano hose ifite ibintu intebe wicara ukagwamo ukarubuka mu imbere matora none uzahoza ari nziza zifite ibintu bisohokamo ibi bintu ubundi singunda kubivuga cyane narabivuze bigeza aho birasaza ariko ndabivuga kuko abantu benshi barimo bananirwa gusingira ibidashira kubera utu tuntu turimo tudukereza imana izabikora n'ukuri izabikora matora zari zarasohotse mu tuntu tw'utwuma twese twabaga dufite inkovu za hantu ya kuko zari zarigeze kuba nziza hanyuma biza guhinduka none matora zigasohoka mu tuntu tw'utwuma twese zajyaga zidusharura zikaba zidasharura inzara nanonjye wabucuri munsi afite imyaka 19 narashonje nta mubyayi inzara amashereka arakama nkamuha biberi irimo amazi akagotomera asangara amazi cyangwa yashiramo inyota akabararize yitwa blessing kuko nyuma ye mpinduka zarashe haleluya kandekeraho ariko nakubwiraga ko ibi bintu bishira byigukereza hari ibintu bidashira haleluya ushobora kuvuga ngo ubwo rero ngo uravuga nyine ngo nuko byakemutse oya umva ikintu Yesu abigenza yigisha umutima we kumwizera bitarakemuka haleluya ntago mukunda kuko twa tuntu twibanze twakemutse aho gataho ngaho iyo tarangaye hari ikintu kiza bigukorera ubu umuntu horusenga kuko none se ubundi urajya hino utajya gusenga marezoma harimo abadasenga kandi bagoswe bakazenguruka bashaka abantu ukubita hirya no hino kandi abantu baba bari mu gihe cyo kukwibagirwa kandi Imana ibikora nkana kugira ngo ukure amaso ku bantu mfite abavandimwe bange dukunda n'umwe ari hariya ni marayika najyaga nguza marayika ejo nkaguza kamarade ejo ntago bamwe ntibanabyibuka bashobora no batabyibuka kuko bikitari kibareba ejo kamarade kama 63 ejo marayika kama 50 ejo kama ngeze ndavuga intwaro wa mana we singiye kurushya abavandimwe nta muntu nzongera guhamagara uzi iyo uhamagara umuntu ngo nzakwishyura ku kwezi kandi ku kwezi ubizi neza ko ntayo uzabona ariko ahubwo reka twihangane none aha hanyuma n'icyo gihe nyine tuzihangana ngeze ndavuga sinzongera kurushya abavandimwe ndavuga mana ndakutegereje niwe wampaye abantu abizi ko utazicwa n'inzara igihe kimwe umuhungu wanjye umwe ni mukuru bari barimo bakina n'abandi bana aho ngaho muri jade twari hagati y'amazu meza hamwe hari etaje handi hari ko ari kwa bebe barimo bakina muri jade ibiryo byabuze noneho burundu hari igihe bibura nyine noneho umwana arampamagara ngo nari ndi mu nzara arambaga ngo mama ngo Yesu ntarazana ibyo kurya ndavuga indi vuga buhoro murabizi rero kwiyemera ko abanyarwanda vuga buhoro we araza kubizana kandi koko yarabizanye imana yakoresheje umwana witwa Clementina numwe mu bana banje itwa Gisa Clementina ntabwo ubwo nawe ntagabizi ariko sinzi cyamukozeho n'umwana twa twarabanye kera twa tukibana sinzi cyamukozeho Clementina aragenda arahaha azana kandi ntabwo yarazi ko dushonje arageze ubwo ni kimwe muri byinshi reka duhese icyubahiro haleluya utarabeshye rutanse mu tuntu dushira ntabwo azakubeshya ariko hari ibintu bidashira abera tutarimo gusingira haleluya reka icyo kibazo kigutere gushaka Imana ushaka Imana uve mu bigare wishakira Imana erega n'ubundi bigare biravuna ngaho badusabye dress code y'umuhondo ejo badusabye umweru ejo badusabye umutuku ntayo ufite uboro muravunika bivemo jya gusenga kiba ari igihe cyo gusenga igihe cya dress code kizaba kigaruka haleluya ngo nibagutumiye ntibakwibutse bakwibuka n'iki se ko umuntu yibuka umuntu ufite icyamumariye bivemo ushaka Imana iyo myaka yanjye hari mu rusengero no mu rugo rusengero no mu rugo mu rusengero no mu rugo mu kwese uragenda se wambaye iki biragoranye mu rusengero no mu rugo mana ishimwe ko ariho babinginzi basengaga mu gitondo na nimugoroba na ryari haleluya emayinkarere so none muzitura tasambiri Yesu ashimwe reka nganire ku ijambo ry'Imana ntaga zagira gute ntazakubeshya azakugarura mu ibyiringiro azakubeshaho nge wirutansi ukunda kubaho ushaka no kuba abantu bose bakizwa kandi nkumva ngomba gusaza kugeza igihe abantu bose nzababwirira igihe kimwe nagendaga iruhande rw'umuhanda nka kuri bordire nifuza gupfa ariko nkavuga ngo kwiyahura ni icyaha kandi ihangane siniyahure twasengeraga Remera zayo yari kiri Remera ariko reka negera umuhanda ndebe haraho kwimodoka yatu muhanda kuko ntacyo maze abana bishwe n'inzara umugabo ntacyo mumariye ariko ubu ngubu ndashaka kubaho we kugira ngo n'abatarakizwa bazakizwe haleluya kugira ngo imyaka yose sigaje nyihe Yesu
Hallelujah. Kandi ngufitiye umumaro. Gusa singufitiye umumaro. Tegeza ko icyo giye numvaga nta muntu numwe mfitiye umumaro. Yarakoze kundinda kugira ngo nzakubwire Yesu. Hallelujah. Imitima yanyiri myinshi iri hasi. Ariko muzavayo yamvanye yo. Hallelujah. Niyo kwizerwa izakuvana yo. Uzayireba amaso ku maso. Izakuremera ubuhamya ugira isoni z'uburyo wanze kuyizera kuki nanze kukwizera kare kose kuko kajya ubwira tundumva mwaye. Hallelujah. Ibyo byose wabyitwayemo neza bikomeza amaboko yawe yo mu mwuka ukaba umuntu utajegajega ukaba umuntu wakuye amaso ku by'isi waherekeje kuri Kristo ukavuga uti narakubonye abantu badahari narakubonye byose byanze nzakomeza kukwiringira kuko abantu benshi bafite n'imirimo byiringira babishyira mu mirimo yagira ka business byiringira akabikubita mu ka business mana nitunga abantu. Hallelujah. Turaganira ku magambo avuga ngo ndi umwana w'Imana cyangwa se mon identity urindi kunuvaga nifuza kubivuga mon identity cyangwa my identity cyongereza kirahana igitangaza. Hallelujah. Mon identité ndi umwana w'Imana. Hallelujah. Ikintu cy'umumaro cy'agaciro kindanga. Hallelujah. Njyewe nawe kituranga niba warakijijwe turi abana b'Imana. Hallelujah. Data ni umwami w'abami. Ibyo bintu iyo byicaye mu mutima ntubimenye mu bumenyi busanzwe nk'uko umuntu yiga imibare yakiga geography ahubwo ukabihishurirwa umunkanyaro urashira amahoro akuzura mu mutima. Hallelujah. Kandi Satani abirwanya yivuye inyuma. Kangerageze tubivugeho gake gake kandi umwuka wera anyigishanye nawe. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohani igice cya 10 murongo 27 kugeza kuri 33. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 10 27 kugeza kuri 33. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Intama zanjye zumva ijwi ryanjye nanjye ndazizi kandi zirankurikira. Nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato. Nziha ubugingo buhoraho kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose. Kandi nta wazivuvunura ukuboko kwanjye. Nakunze ijambo bakoresheje kuvuvundura ngira ngo niko gushaka gukuramo kubwa ingufu ariko aradufashe nta muntu watuvuvunura mu kuboko kwe ngo data wazimpaye aruta bose nta ubasha kuzivuvunura mu kuboko kwa data. Haleluya. Mu kuboko kwa Yesu nta watuvunduramo mu kuboko kwa data nta muntu watuvunduramo. Njyewe na data turi umwe. Abayuda bongera gutora amabuye ngo bayamutere. Nagira ngo wumve aka kantu. Amaze kuvuga ngo njyewe na data turi umwe. Baba batoya amabuye. Kuko ntibashaka iyo identity. Nabo umuhanuzi ukomeye, nabo umuntu wazanye idini ry'inzaduka, ariko ibintu byo kwita Imana. Njyewe na data turi umwe. Abayuda bongera gutora amabuye ngo bayamutere. Yesu arababwira ati, naberetse imirimo myinshi myiza yavuye kuri data, noneho nuwuhe murimo muri yo ubatera kuntera amabuye. Abayuda baramusubiza bati, kubwa imirimo myiza ntitugutera amabuye, ahubwo tuguhora kwigereranya kuko uri umuntu ukigira Imana. Mu yandi magambo, imirimo myiza nta kibazo n'ubwana bwiza nta kibazo, ariko iyo identity yawe, ibyo bintu byo kuvuga ngo uri Imana, ibyo nibyo biturya mu matwi. Ibyo ntabwo byanditse muri Bibiliya, badosoma Bibiliya. Haleluya. Ibyo nibyo nongeyeho. 34. Yesu arabasubiza ati, ntibyanditswe mu mategeko yanyu ngo navuze ngo muri Imana? None nuko ubwo yabise Imana abijambo ryajeho kandi byanditswe bitabasha gukuka, mubwirira iki uwo data yejeje akamutuma mu isi muti wigereranyije? Kuko navuze nti ndi umwana w'Imana. Haleluya. Ntago bishoboka ko waba umukristo mwiza uryohewe n'urugendo rw'agakiza cyangwa umwinginzi mwiza umurinzi w'inkike mwiza utaramenya identite yawe spirituelle mbere na mbere, utaramenya uwo uriwe mu buryo bwo mu mwuka.
iteka iyo tutisobanukiye abo turi bo mu mwuka abo turi bo muri Kristo iteka ubuzima bwa Gikristo bugira kumanuka no kuzamuka bugira iminsi yo gushidikanya buri byiri iminsi yo kubiha kuko ba wishidikanya wo wagizwewe haleluya nibyingenzi cyane rero kumenya identite yawe kumenya uriwe imana itugirire ubuntu icyerekanira aho tubonera kenshi ko abana b'Imana batazi abo bari bo batazi identite yabo yo mu mwuka tubibonera mu buryo tururongotana hirya no hino mu buryo mvuga ngo ibyo ari byo byose rutansa avugana n'Imana kuruta ngewe mu buryo buhengamye ukuntu rimwe na rimwe twebwe abarokore noneho duhengamira cyane ku ruhande rw'umwuka ariko bikamera nkaho satana twegere cyane kuruta uko Imana itwegereye hari umuntu unyumva Haleluya. Muzarebirimo dusi yo turimo dusenga akenshi ryashyengesho dukunda kwita iry'ubutware muzarebe imbaraga dushyiramo. Nicyo giye tuzamura amajwi. Haleluya. Kuberako ntituzi neza abo turi. Uwo ndiwe, uwo nagizwe we, uwo wagizwe yo baga umwana w'Imana. Nibyo biguhesha ubutware. Si ijwi ryavuza cyane su gukoma amashyisu nabyo ntitwibireka. Ariko biragakorwa n'umuntu uzuwa ariwe. Haleluya ufite identite ubizi ko ari umwana w'Imana kuko satani yandebze ntagabona urutanse mwene mazima abonamo Yesu haleluya nahindutse umwana w'Imana icyo nicyo kimutera ubwoba kandi yifuza ko tutabimenya Imana itugirira ubuntu haleluya uko tuba abana b'Imana tubibona mu byanditswe byinshi kandi biroroshye ha Yohana igice cya mbere 11:13 haravuga ngo yaje mu bye ariko abe ntibamwemera icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana yaje mu bye ariko abe ntibamwemera benshi ntibamwemeye n'ubu ntibaramwemera ngo icyakora twebwe abamwemeye haleluya abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana ikintu kibabaje rero nuko abana b'Imana benshi uyu murongo bawufashe mu mutwe ariko ntiwamanutse ngo ugere mu mutima haleluya abagize umugisha wo kwiga muri za Ecole de Dimanche bagakurira cyangwa amatorero wa Polosa hano bahura na Bibiliya kare mu Badivantiste hano babihura na Bibiliya kare beshi umurongo bawumenya bakira abana Imana itugirira ubuntu haleluya icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana haleluya ntabwo ndi umwana w'Imana ku izina ndiwe ndi umwana w'Imana nawe ni warize Kristo umwana w'Imana ngo abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana ni ibintu by'ukuri umuntu yapruva nkuko ababyeyi bambyaye cyangwa bakubyaye babyaye umuntu w'umubiri bakaba bafite uyu mukobwa umaze gusaza w'inzobe munini nkuko bambyaye haleluya niko no mu buryo bwo mu mwuka havutse undi muntu haleluya wahindutse umwana w'Imana ni ibintu by'ukuri ntabwo data na mama bahakana ngo nibafite umwana ku isi baramufite ndahangaha nabandi nawe ufite ababyeyi baba bakiriho cyangwa badahari haleluya waravutse baho niko rero iyo wizeye Kristo undi muntu umwuka abahari abagenda abafite se wo mwijuru haleluya nukuri kudahanagurwa ikintu kibabaje rero nuko kuba umwana w'Imana abana b'Imana benshi babigeranya nk'akantu koroheje kamwe mu bintu Imana itanga mbese bakaba yabigereranya nk'uko umuntu abona imodoka akabona inzu Yesu Kristo twahindutse abana b'Imana haleluya nicyo gitangaza kitagira icyo kigereranywa nacyo amena haleluya tuba abana b'Imana gute twimenye ko turi abanyabyaha kandi ko tutakwikiza hari umunsi umuntu yimenya ko ari umunyabyaha akimenya ko yagiye kure y'Imana akimenya ko amaze imyaka ategeka ubuzima bwe yiyobora uwo munsi agahindukirira Imana akakizwa uwo murimo wo kubimenya nawo ukorwa n'Imana ni umwuka wera umurika akavuga ati buryo ruta imyaka yose wabayeho warigenze uri kigenge ntiwitaye ku Mana naha agakiza agatangirira hanyuma namenye ko ntakwikiza namenye ko nagiye kure y'Imana ngahindukira nkizera ngakizwa haleluya ibyaha bita bintera gahinda ubundi umuntu ababayeho ibyaha nta kintu bimutwaye yumva arambiance rimwe na rimwe n'igihe bibyara inyungu n'igihe biba binaryoshye by the way
Hallelujah, yumva biryoshye yatuka umuntu akamutuka akamunogereza kumva nta kibazo yagira umukopi n'umukopi nakisambanira kandi akavuga ati se ko ntafashe ku ngufu yaba ari umugore wakabije amafuta agatwara n'umugabo wabandi kandi akumva n'uburenganzira ndetse akanavuga ati ariko muri abaswa ngiye banyu bakiye amazu banyugira akumva nta kibazo kugeza igihe kubw'ubuntu bw'Imana mwuka wera agira cyo akamurika akamurika mu mutima wawe maze ukavuga uti mbega ko ndi umutindi wo kubabarirwa mbega mana ko nabayeho nigenga mbega mana ko nakwitayeho mbega ku buzima bwanjye bwose niyoboye mana ndagushaka iryo niryo tangiriro ryo gukizwa ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa niko Paulo yanditse muri Korinto bakabiri karindwi icumi ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa nako kukazana agakiza ngo ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu niyo mpamvu agahinda katakwegereza Imana nako kukwica nta kintu kakumariye haleluya ngo agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kuticuzwa amena nako kukazana agakiza nuko nguko niko dukizwa nkaba mbaye umwana w'Imana uko banyanditse kwa Mazimpaka na urutanze bakandika ngo babyaye umwana w'umukobwa bakabyandikisha hano ako gahinda katicuzwa kansunikira gusaba Imana ko yategeka ubuzima bwanjye uwo munsi nkavuka bakanyarika mu gitabo cy'ubugingo bakandika ko havutse umwana w'umukobwa hari igihe tuvuka dushaje dufite imyaka 40 hari igihe tuvuka dufite 20 hari igihe tuvuka dufite 13 hari igihe tuvuka dufite 80 nka Abrahamu na Basara ariko tukavuka uwo munsi ngahinduka umwana w'Imana haleluya reka bahindutse abana b'Imana tumuhe icyubahiro haleluya ababa bariwe byabyaha byinshi aba mazina yacu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo akaba atagishobora guhanagurwamo Imana ni nziza tukaba turavutse haleluya tugakenera rero gukura ari byo duhoramo igituma twiga ijambo ry'Imana igituma dusenga igituma duterana n'abera tuba turi muri uyu murimo witwa gukura uko utajya ukura ngo imyaka ugere igihe ukiri ku isi nta myaka ugera ngo uhagarare n'umusaza w'imyaka ijana utarapfa arimo arakura harajya hundi munsi harajya hundi ukundi kwezi niko twese abakijijwe dukwiriye kuba muri uwo murimo wo gukura wo gukura wo gukura umuntu wagaburiwe cyane wagaburiwe ijambo ry'Imana wishyiriye Kristo cyane wabaye aho basenga wabaye mu nzu y'Imana wateranye n'abera azakurusha igikuriro mu buryo bwo mu mwuka nimuba mwaranakirijwe rimwe Imana itugirire ubuntu haleluya mu rwandiko rwa mbere rwa Petero ibice bibiri murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kabiri ndasaba umwuka wera ngo ibi bintu byandike mu mutima wawe haleluya haravuga ngo nuko mwiyambure igomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze kugakiza haleluya kwiyambura ni nka Bartolomayo bambwiye ngo Yesu araje yahise akuramo igikote iyo umuntu yagize kagahinda katicuzwa kamusunikira kugakiza ubundi hari ibintu ahita asezera ukavuga ati nari indaya none mbivuyemo nari umugore wa kabiri none ndabiretse nari naryaga amafaranga yo kukazi none mbivuyemo hari ibintu yiyambura haleluya iyo atabyiyambuye ako kanya akererwa mu rugendo ashobora kutiyambura byose ariko hari ikintu kiba gitegetse ubuzima bwawe cy'icyaha runaka uhita uvuga uti kuva nahura na Yesu iki cyo nkivuyeho noneho tukagenda dukura buhoro buhoro turushaho gusa na Kristo haleluya nuko mwiyambura igomwa ryose n'uburiganya bwose n'uburyarya n'ishyari no gusebanya kose mumere nk'impinja zivutse vuba mwifuze muryoherwe muyakumbure mu byifuze mwifuze amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze kugakiza haleluya bibiliya kinyarwanda ntiyabisobanuye neza kuko agakiza uba wagahawe ariko uba urimo gukurira muri ko amen biri mu icyongereza NIV iravuga ngo so that you may grow up in your salvation uri mu gakiza ariko none ugakuriremo abana b'Imana ni benshi bajya mu nsengero hirya no hino ariko benshi urugero rwo gukura rugenda ruba rugufi akanyuzamo akabamo no kugwingira Imana itugirire ubuntu Bibiliya ijambo ry'Imana no murongo uravuga ngo nuko rero ni mwivaneho icyitwa ubugizi bwa nabi n'uburiganya bwose uburyarya n'ishyari no gusebanya kose nk'uko uruhinja rukenera konka ariko murabona uburyo tuba twaraguye umwuma kubera kutonka ngo nk'uko uruhinja rukenera konka aba ariko namwe mwifuza amata adafunguye ariyo jambo ry'Imana kugira ngo atume mukura nkundi bigeranya bibiri itanga
abafite abana batoye murabyumva nabigeze kubagira murabyumva tekereza rurya ruhinja rukeneye konka rukeneye kunywa amata urustavinze haleluya niko bavuga ukanga kurwonsa rukarira mu gitondo rukarira saa sita umunsi ugashira utonyeje uruhinja rwawe ese ubwo rwabaho uzi ko imyuka ya benshi itagaburirwa ijambo ry'Imana nuko ibimeze kuko itagaragara inyuma ngo tuyibone kuko idataka ngo tuyibone ariko nuko ibimeze ni nka rwa ruhinja bimye ibere umunsi wose reba uko ababyeyi basiganwa bava ku kazi bajya guha abana babo ibere reba iyo umwana rize kujya kwihuta umuha ibere noneho reba umwuka wawe utagaburiwe warakijijwe wahindutse umwana w'Imana ufite identite nshyashya ariko uru ruhinja rukwiriye kugaburirwa amata y'umwuka kandi cyane nta jambo kuwa mbere nta jambo kuwa kabiri nta jambo icyumweru nta jambo kwezi umwuka wawe uba warumagaye ibimenyetso by'umwuka wumagaye ibyisi biratubasha agahinda kakagukubita nk'abadafite imana kakakubasha imibabaro ikakubasha icyizere kigashira kwizera imana kugashira ibyaho rovuyemo ukongera ukabigaruka kuko urumagaye kongera ukabisubiramo ariko iyo umwana wo mu mwuka yavutse akagaburirwa umwuka ugira imbaraga ugasanga afite itoto afite ibyiringiro wamureba inyuma ugasanga ntasa nabyo ariko ugasanga afite ibyiringiro afite ibintu by'ibineza neza haleluya ataza hakura kuko umwuka wagaburiwe imana yacu tugire neza haleluya nta rindi banga ry'ubuzima butoshye kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kundi kwa mbere ibigeragezo ntibishira sinababwira ko ibiryo bisigaye bihari ubu ariko hari ibigeragezo by'andi mabara haleluya kuko turi ku isi ingorane ntizishira ariko turi abantu bagaburiwe tumera nka cya giti cyatewe hafi y'amazi kigabura itoto kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kundi kwezi kwa mbere ugasanga afite ibyiringiro ugasanga nta namuko ugasanga nta konja ugasanga icyizere n'ikimuvamo ntagabanukirwa mu byo yasezeranye n'Imana ntarekera gukorera Imana kubera iki umwuka uragaburirwa uriya mwana wavutse uruhinja iyo nyina mugaburiye uko bikwiriye nubwo bamufungira nangira ngo heze azakura byanze bikunze haleluya aragaburirwa arakarabwa yitaweho azakura byanze bikunze imyuka yabakijijwe irakura haleluya dukurira mu gakiza iyo twagaburiwe imana itugirire neza haleluya nyuma yo kuvuka twahindutse abana b'Imana ikintu gikurikiraho imyaka dusigaje nyuma y'agakiza ni imyaka yo gukura iyo twize ijambo ry'Imana rizima marerezoma cyongereza haleluya unfortunately haleluya marerezoma ishobora no kuba imyaka yo kugwingira murumva uburyo bibabaje ubundi yari imyaka yo gukura ariko ikibabaje ishobora kuba ni imyaka yo kugwingira iyo umuntu wavutse atabaye exposed ku ijambo ry'Imana kandi rizima akagwingira ingaruka yo kugwingira rero ni ukuyoberwa identity umwana utakuze ntagamenya agaciro k'iwabo haleluya umwana mutoya ni nayo mpamva abana batanenana buryo umwana mutoya avuye mu gipangu cy'abakiri cyangwa ari uwo ku mwami iyo ageze ku muhanda agahita abona kandi kana kiyambariye ubusa aragenda agahobera kuko ntaramenya ko ari umwana w'umwami ariko nakura aza abazi ko yiga muri iri shuri aza abazi abana bareshya kuko yatangiye gukura amenya identity y'iwabo kubura amata y'umwuka ariryo jambo ry'Imana kubura kugaburirwa mu myuka yacu bituma iteka tutamenya abo turibo tutamenya ko turi abana b'Imana Imana yacu tugire neza haleluya niba waravutse ubwa kabiri uri igitangaza kigenda mu isi kandi satani arabizi haleluya ibintu bitandukanye rero bituma umuntu ashobora guhura n'ijambo ariko ntirimukuze ibintu bitandukanye bishobora gutuma umuntu atinda agakererwa ijambo ntirishorera imizi muri we nibi tubona muri Matayo 13:19 kugeza kuri 23 Matayo 13:19 tugeze kuri 23 ngo uwumva wese ijambo ry'ubwami ntarimenye ko yumvishije kuki atamenye hari umuntu urimo kunyumva haleluya uwumva wese ijambo ry'umwami ntarimenye umubi abarekereje araza agasahura ikibibwe mu mutima we uwo ni wusa n'izibibwe mu nzira murabizi mu nzira nta mwero wahaboneka
ngo kandi usa n'izibibwe kukara uwo niwe wumva ijambo uwo mwanya akaryemera nezerewe. Haleluya. Turi hano mu barinzi turanezerewe. Uri mu masengesho hari umunezero uza mu mutima wawe ukumva byakoretse. Ngo kandi usa n'izibibwe kukara uwo niwe wumva ijambo uwo mwanya akaryemera nezerewe. Ariko ntagira imizi muri we maze agakomera umwanya muto. Iyo habayeho amakuba cyangwa kurenganywa azira iryo jambo uwo mwanya biramugusha. Yararyakiriye anezerewe ariko amakuba no kurenganya kuko biri rusange mu isi bikamugeraho uwo mwanya bikamugusha. Ngo kandi usa n'izibibwe mu mahwa uwo niwe wumva ijambo maze amaganya y'isi n'ibihendo by'ubutunzi bikaniga iryo jambo ntiryeri. Imana itugirira ubuntu. Amaganya y'isi, les soucis du siècle, mbega y'isiècle turimo kwifite amaganya, mbega kwifite ibintu biteye ubwoba, none bakavuga ngo na séduction des richesses, buriya ubutunzi n'ibintu byose biva amafaranga bigira ikintu kimeze nka rukuruzi kidutera kurabya indimi kwa kundi nk'umuntu ukunda ikintu kiryoshye, wenda agiye kurya keke cyangwa akandi kantu kamuryohe akumva amazi aragwa mu kanwa. Ubutunzi bw'iyisi bufitemo ikintu kimeze nka rukuruzi unyurwa ruko maze kukigeraho. Yemwe bafite amamodoka, haleluya, kandi mushaka n'ayandi. Abafite amatelefoni kandi mushaka n'ayandi. Abafite imyenda kandi dushaka n'iyindi. Ibi ubutunzi bw'isi bwose bufitemo rukuruzi tubwira ngo ongera umpe, ongera ungure, ongera ufate n'iki, ongera ufate n'iki. Iki kintu kirakomeye kuko kiri mu bintu bituma ijambo ridashora imizi muri twebwe. Haleluya. Ngusa n'izibibwe mu mahwa uwo niwe wumva ijambo maze amaganya y'isi n'ibihendo by'ubutunzi. Amaganya n'ibihendo by'ubutunzi bifite uburemere bungana kumunzani wo kubuza abantu ku ijambo ry'Imana ryashorera imizi muri bo bakazamenya bo bari bo muri Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Ibihendo by'ubutunzi ni ibintu umuntu abazi ko wenda afite ubuzima bw'amanyanga bwungukira aboneramo amafaranga runaka avuga ataho gukizwa, subundi ndajyayo ntenda kureka ibi, subundi niyatabivuze, ariko mu mutima w'ibyo bihendo bimubana byinshi kugeza igihe yumva Imana idafite umwanya mu mutima we. Ibi rero rya jambo yaryumvise ariko ntabwo arimenya kubera amaganya, hakagerekaho n'ibihendo by'ubutunzi. Imana itugirira ubuntu. Kuri 23 baravuga ngo kandi usa n'izibibwe mu butaka bwiza uwo niwe wumva ijambo akarimenya akera imbuto umwe ijana undi 60 undi 30. Kubera iki? Babwiwe ijambo rimwe ariko umwe yabaye ubutaka bwiza, ijambo ararimenya amenya uwo ari we muri Kristo Yesu, arakura igitondo n'umugoroba. Haleluya. Ibintu twumvise muri aya magambo bituma ijambo ridakurira muri twe, twumvisemo ibihendo by'ubutunzi twumvamo n'amaganya y'isi, amakuba, kurenganywa, ibyago, ingorane. Niyo mpamvu Yesu adashaka kubyikorera kuko biraremereye cyane ku buryo udashobora kubikomezanya urugendo. Niyo mpamvu avuga ngo nimuzana amaganya yanyu yose kuri njye kuko njyewe nita kuri mwe. Haleluya. Kuko amaganya y'iyisi afite imbaraga zituma umuntu adashobora gukura mu gakiza. Petero yaranditse mu rwandiko rwa 5:7 ngo muyikoreze, mwikoreze Imana amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Imibabaro yawe n'imiruho isi yaguteje nukomeza kubyikorera bimeze nk'amatoni ku buryo udashobora gutera intambwe mu gakiza. Umubabaro si ikintu. Yesu yarabizi. Yemwe abarushya n'abaremerewe nimusange ndabaruhura. Haleluya. Muzane imitwaro yanyu yose mbaruhure, hanyuma mutwaro wanjye kukoroheje kuko kunkorera kutaruhije. Ikiturushya muri urugendo si ugukorera Imana, ni amaganya y'isi twanze gutura Yesu. Reka dusenge ngo Yesu akira amaganya yanjye y'umugoroba, akira ibindushya kuko ngomba gusiganwa nihutanjya gusingira ibyo wamfatiye. Muyikoreza amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe. Ntabwo uzi uburyo gukomeza kwikorera agahinda kawe bitatuma ukura mu gakiza, bikurusha imbaraga. Tugakirizwa mu mwaka umwe nkagutanga kumenya Kristo, nkagutanga kumuhishurirwa kuko nagize umugisha nkabimutura. Iyo tubyikoreye uba wumva ari wowe munyamibabaro wenyine wa ku isi, ariko nyamara wabimutura, nicyo cyamuzanye. Haleluya. Ntibishoboka ko wakurira mu gakiza amaganya yawe yose ari wowe uyikoreye. Araremereye cyane,
ntiyatumusha ubasha gutambuka mu mwuka ameze nk'amatoni igakuyamwikoreza ubeho nk'umwana mu rugo haleluya igakuyikoreza Yesu tangira kubaho nk'umwana mu rugo twaravutse dufite urugo twavukiyemo urugo rwa mwishuru n'urugo rudushugurikira umwana wese uzi neza kose amukunda kandi kose ari umukire ntago uwo mwana ninjoro yagera aravuga ati ejo tuzarya ikimana yanjye ntago yajya vanga subuno no rishuri ngo data zarishobora nibaze kose amukunda kandi ari umukire arabizi neza ko icyo kibazo cyamaze gukemuka igihe twakizwaga twahindutse kuba abana b'Imana dufite urugo dufite iwacu dufite data amaganya n'amakuba n'ibyago wagize nukomeza kubyikorera uzakwingira mu gakiza mwanaza umwanza azakubyina hejo avuga tarega ntazi wabo ntaza havuka ntaza ubushobozi bwase ntazo wabaye we niyo mpamvu Yesu iyo yavugaga identite ye abayuda bateruraga amabuye kugira ngo bayamutere kuko nibashaka ko umenye identite yawe haleluya igakuya mwikoreza tangira kubaho nk'umwana kimwe mu bikuruhura no gusobanukirwa identite yawe nicyo satani arwanya ntangira kugira umwirato mu mwuka haleluya haleluya ngwirata yirate ntangira kugira umwirato mu mwuka wo kwirata kuri satani namenye ko uko data kunda Yesu ariko nkunda ngewe rutanze bunyamirambo haleluya maze kubimenya natinze kubimenya ariko narakijwe ntinda kubimenya nkajya numva nkunda gutya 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 bitewe nuko nabyutse nakumva na nagerageje gukiranuka nkagira ngo nibwo yankunze nakumva nagerageje guterana nkagira bukeye menya ko nkunda nkuko akunda Kristo haleluya utarigeza akora icyaha mitangira umwirato mu mwuka utuma satani nta kintu yambeshye haleluya nubwo yatera umutwe agakora kiribiti agatera imyambi yaka umuriro ndabizi ko ndi umwana mu rugo rwa data kandi ndabizi ko urukundo rwa data rutajya rugabaruka na rimwe ku buzima bwanjye haleluya twarakunzwe turi abana b'Imana amen kumenya identite yawe rero bizakumara umuruho wose uruhiye muri iyi si niba waramaze kuba umwana w'Imana niba utaramuba kandi akuramburiye amaboko kugira ngo akwakire kuko nicyo cyamuzanye haleluya Yesu yavugaga ngo imirimo myiza nakoze ku murongo wa 33 yavuze ngo abayuda baramusubiza bati kubwo imirimo myiza ntitugutera amabuye mu yandi magambo kuba umwana mwiza ukanyuza mu gasenga ukagenza mu gaterana ntabwo satani abirwanya kuko iyo uterana ugakora imirimo myiza ariko utazuriwe arabizi neza ko uri buzamo ikinyuro kimwe icyakabiri akaba yakuryamishije ngo abayuda baramusubiza bati kubwo imirimo myiza ntitugutera amabuye ahubwo tuguhora kwigereranya kuko uri umuntu ukigira imana kwitwa imana nibyo byonyine byabaryaga mu matwi kwitwa imwana w'imana kuri wowe nicyo cyonyine kideranja satani iyo wabimenye abura amahoro avuga tuyu warancitse ariko abantu benshi babaye abana b'imana ariko ntibabimenya satani abikoresha marira n'imiruho arakuriza akugaragaza agatuko ashaka ariko umunsi wamenye uwo uriwe haleluya uzaba umucitse burundu ngo kubwo imirimo myiza ntitugutera amabuye niko kuba umwana mwiza kwawe satani atabirwanya guterana kwawe ukajya mu isabato ukajya ku cyumweru ukaza mu barinzi ku nkike kwa gatatu ntabwo satani yabirwanya cyane ariko nashaka kumva ijambo ry'Imana ngo umenye icyo Kristo yakoze mu buzima bwawe ngo umenye icyo wabaye cyo umenye ko uri umwana w'Imana haleluya muzarebe n'imiryango rimwe na rimwe iyo dukijijwe cyane nk'abantu bakizwa wenda ari bato bakidepanda ku babyeyi batarakizwa iyo utangiye ibintu byo kujya kwivugisha ko uri umwana w'Imana nibwo barwanya ibyo bintu kuvuze ngo ndi umukristo nabo burya baba ari abakristo mu rindi dini runaka nta kintu bitwaye ariko itangiye kwivugisha ngo uri umwana w'Imana barakubaza ngo none se twebwe turi abandi iyo nivuga ngo ndi umwana w'Imana hari abantu birya mu matwi birya na satani mu matwi nyamara nibyo turi byo twahindutse kuba abana b'Imana haleluya kandi abantu bose batuye ku isi ntabwo ari abana b'Imana ni abantu b'Imana Imana itugirira ubuntu Satani rero azi ko iyo identite izana itandukaniro. Haleluya. Haleluya. Niyo identite yanjye. Niyo identite yawe. Nicyo kintu cyonyine kigutandukanya n'abisi. Nicyo kintu cyonyine Satani akoraho kugira ngo ushidikanye abashe kukubasha. Yegereye Yesu, Yesu ari mu bihe byo gusenga muri Matayo igice cya 4, kasoma mu murongo wa 3 n'uwa 6. Hanyuma wenda turangiriza aha ngaha tuzakomeza
Matayo 4:36 ngo umushukanye aramwegera aramubwira ati niba uri umwana w'Imana niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Igitero cya Satani kuri Yesu ntabwo yarayobewe ko Yesu yakora n'ibitangaza, ariko yashaka kumwereka ko atari umwana w'Imana. Ngo umushukanye aramwegera ambwira ngo niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. 6 Satani arongera aramubwira, niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Ikibazo iteka Satani yamutezaga ni ikivuga ngo niba uri umwana w'Imana. Icyo nkundira Yesu rero, nta hantu namwegeza afata umwanya wo kumusubiza, yarazi uwo ari we. Ntabwo bagiye impaka ngo umbwire ngo erega ndiwe, ngo nubwo ntayahinduye amabuye ngo ariko ndiwe, cyangwa ngiye kuyahindura ariko ndiwe. Yesu yarazi uwo ari we. Ese warakijijwe? Uri umwana w'Imana ufite so ugushugurikira. Haleluya. Umwana wese wagize amahirwe yo kuvuka mu rugo rwiza, hari imihanga yikiva ku buzima bwe. Urugo rwiza rukunda, yewe rufite n'ubushobozi, hari imihanga yikiva ku buzima bwe. Azi neza ko se mushugurikira, azi neza ko nyina mwitayeho, twahindutse kuba abana b'Imana. Ariko iyo warwaye, Satani aragusanga akubwira ngo yuba uri umwana w'Imana nago ari kurwara. Iyo washomereye aragusanga akubwira ngo yuba uri umwana w'Imana nago ari gushomera. Iyo wagize ikibazo icyo ari cyo cyose aragubwira ngo yuba uri umwana w'Imana nago ari kubugeza iki kibazo, kigahita kirushaho kugira uburemere, kuko wumva ko nta mana Imana yarakwanze ntikwitayeho. Turakunzwe, twitaweho, Data ari kumwe natwe, yadukuruje neza ye. Utangire kubaho nk'umwana w'Imana, utetere mu bikari bya so, umere nk'uko abana bafite ababyeyi beza bamera, kandi abona ababyeyi b'umubiri bashobora no gupfa bakadusiga. Haleluya. Kumenya ko wahindutse umwana w'Imana, Satani yifuza kora birwanya ku buryo bifata nk'akantu gaciriritse kadafite icyo kavuze, kandi niyo nkona afite agukubitisha. Ntiyifuza ko wabimenya nk'igitangaza wakorewe. Haleluya. Kaduhaguruke dusenge, tuzakomeza kuwa 3. Ntushobora kuba umukristo mwiza utazi identite yawe. Nta nubwo waba umwinginzi mwiza, ntiwamenya urugamba rwo mu mwuka, kuko utanazi kuri umuntu w'umwuka. Iyo umwana wanjye nabyaye yagiye gusura undi muryango, abariyo afite izina ryacu, afite izina rya se na nyina, ari muri uwo muryango ariko aritirirwa iwabo aho yaturutse. Uwo muryango yagiyemo ushobora kuba ufite ibintu ubuze, ufite n'ibyo bakennye, ufite ibidatunganye, ariko ntagahita ajya kuri revo imwe n'uwo muryango yasuye. Azagumana standard y'iwabo n'ibi wabo hameze neza. Turi abana b'Imana. Niba waravutse ubwa kabiri, uri umwana w'Imana. Ibyago biba muri uno muryango wo ku isi byazanywe n'icyaha, nawe bishobora kukubaho. Ushobora kurwara, ushobora gupfusha, ushobora kubura akazi, kuko aha ngaha muri uru rugo turimo, hano si iwacu. Turi abashyitsi barimo batembera inaha ngaha, barimo bakora misiyo, ariko dufite iwacu. Ubwo mfite iwacu rero, ntabwo manuka ngo mbe kuri standari y'aba bantu bo ku isi batari abana b'Imana. Turi abana b'Imana. Ibindeba n'ibyanjye bigenwa n'iwacu. Iwacu baranshugurikira, amaso ya Data ntamvaho, amaboko ye ntandekura, na narimwe ajya nsiga njyenyine. Ndashinganye. Iyo nabimenye hakagira igitinda, navuga ngo Data ubona Imana nshakira icyiza. Nk'uko ababyeyi bashugurikira abana bakavuga ati reka mushakire ishuri ryiza kurutaho, agashobora gukererwa ashaka ishuri ryiza kurutaho, niko Data arimo adushakira ibyiza. Ntabwo yakererewe, ntiyatinze.
satani igukubitisha inkoni yo kwiyoberwa ubyizeraho uyu munsi ejo kongera ukabishidikanya kuko umwuka utagaburiwe cyane ariko Imana iguha umugisha kurema kuza kuri iki gicaniro ndahamya ku mwuka wawe uzagaburirwa umwuka wawe ugahembuka ukamenya identite yawe wavuga ijambo wasenga ukabuzi kuri musenga nk'umwana w'Imana waje muri uyu muryango wo kwisi uko umwana wanjye yagiye muri uyu muryango nshobora kumutumaho niko data yifuza kugutumaho mu muryango wende urimo abantu batarakizwa bataramenya Imana umugore n'umugabo batarakizwa abavandimwe batarakizwa ariko ufite connection na so uramuhagarariye muri uwo muryango ariko itabimenye wibona nawe uri nyagupfa wibona nawe nta byiringiro wibona nawe hano ntacyo uhamaze ufite icyo uhamaze ijwi ryawe rifite icyo rimaze kuhava kwawe gufite icyo kumaze satana arabizi kandi bimuteje kubura amahoro kuko aziko nuhagarara bizashira nabo bose bakijijwe aziko nuhagarara uzagaruza ibyanyaze byose aziko nuhagarara uwo muryango uzakizwa aziko nuhagarara abakwegere bazahinduka niyo mpamva guteza gushidikanya identite yawe kugira ngo utimenye nk'umwana w'Imana ndi umwana w'Imana hari umunsi nakijijwe hari umunsi nagize aka gahinda k'ibyaha byanjye menya ko nakwikiza mpindukirira Imana ndakizwa ndagusaba kugira ngo umuture amaganya yawe yose ko nimuyikoreza amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe kuko igituma identity itagufata utayisobanukirwa ijambo uryumva ariko nturimenye nuko amaganya yawe yose uyikoreye miruho yawe yose ubupfubyi ubupfakazi ubukene urwayi kutinda kw'ibyo warutegereje byose urabyikoreye muyikoreza amaganya yanyu yose kuko yita kuri mwe ibihendo by'isi ibihendo by'ubutunzi bikatuma utamwizera cyane kuko ushaka gukoresha ubukoryo wabayeho wirwanaho sima bwawe bwose nukwirwanaho nukwirwanaho akantu kose wigereho akigereho mu mbaraga zawe akazububatse ugakuye mu mbaraga kamodoka waguze ugakuye mu mbaraga wirwanyeho uzikwirwanaho ushobora no gukutagira abantu wirwanyeho wirwanyeho uzikubwo bukoryo n'ubunyanga ari bwo bukubesheje ubona niwe kubire kurira Imana ngo urebe uburyo umwana ufite se agira se umusugurikira agira se umutunga kandi akamukutunga mukuri kandi akabaho muzanire wowe wikoreye amaganyo ya muzanire wowe wikoreye twashuguri tuntu twose watugeza washuguritse kandi turi mu manyanga nawe utumuzanire umubwire ngo ndashaka kuba umwana mu rugo ndashaka kumenya uko abana bafite base babaho ndashaka kumenya uko abana bafite ababyeyi babaho ndashaka kumenya uko umuntu ufite umufata ufite umubwira ngo komera ufite umubwira ngo byuka ufite umubwira ngo ndahari ndashaka kumenya ko uwo muntu abaho rimwe na rimwe turabiyoberwa ubuzima buradukaranga ukumva nta muntu wakugira ineza nimwe data arahari kugira ngo akwiteho kugira ngo akugirire neza wirekurire mu bituza bye wirekurire mu maboko ye tekereza kana kagahinja gahindukire nyina akavuga ati amaboko yawe sinyizeye ndumva nenda kugwa uko niko tumera muri zashugura akavuga ati Imana rega wowe ntuzi iby'ubucuruzi rega wowe Imana ntuzi uko bashaka abagore bagomba gukora amanyanga ntuzi uko bashaka abagabo umuntu arirwanirira ukamubwira ngo ndekura amaboko yawe ntahagaze uko rega ntuzi kunyoboraho shuguri zikiramo rega ntago zikunyoboraho business ziri Imana ntabyo se ni ubizi uyu mugina wuvukiyemo nkanuye yo ukavunika umuruhuka kwica kandi azaho umugishuri azaho yategekeye umugisha wawe kuba byaba mukuri kandi bigakunda uretse Hagari riba ry'amazi umwana wa kanwa ntapfe azaho iriba ry'umugisha wawe riri utarinze kujya mu manyanga utarinze gupfapfana azaho umugisha wawe uri azi bitukwiriye aho biri arahazi azi cyakuruhura imiruho y'igihe kirekire tubuza gukizwa neza
kuko nta muntu twizera, nta muntu twakwire kurira mu maboko ye, twaza no mu mana, tukaza n'izo mpagarara zacu no gushinyiriza no gukanyarara, tukanirwa kwire kurira mu biganza byayo. Hasi bigukwiriye kuruta uko ubizi, hasi byiza kuri wowe kuruta kurara umunza amaso n'umutima. Wumva abantu baragusize, yaguha umugisha mu kwezi abandi bakoreye imyaka, yatabara ubuzima bwawe kuko iyo yakinguye nta muntu ubasha gukinga. Ni umunyarukundo, ni umunyembabazi, ni umunyabuntu bwinshi, ni umugizi wa neza. Reka twirunde mu rukundo rwe, reka twirukire mu maboko ye, reka twe kuruhira mu rugo rwa Data. Nka wa mwana w'imfura wari warasigaye kwa se, yari umwana mwiza afite n'ingeso nziza atari n'ikirara, ariko ntiyari azi ko umutungo wasaruwe, ntiyari azi ko yakora yafataga hena akagira ibirori. Yari aruhiye mu rugo, wiruhira mu idini, wiruhira mu rugo, Data arahari kugira ngo akuruhure. Kandi umutima we wari warabishye ku buryo no kugaruka kwa murumuna we kutamunejeje, yanze kwinjira mu birori. Mbega uburyo umuntu ashobora kuruhira mu nzu y'Imana, agashiha kamwicaka, agashihura abo baririmbana, agashihura abo basengana, kandi afite ishyaka mama, kandi yari afite umwete, ariko umutima utararuhukiye mu gituza cya Data. Agahora ahitana abana, akoshora abantu, abantu bose akabona nk'abanzi, kandi nta bundi burara afite kuko ataruhukiye mu rugo mu gituza cya papa. Reka tumusukireho gatoya, musukire amaganya, musukire na twashugura ibihendo by'ubutunzi byo kwirwanaho no ibintu byose wabibonye mu manyanga, ariko kuko wari ubikeneye kugira ngo batazakugaya, kugira ngo ube akantu k'akagabo cyangwa umugayo. Diplome urarwana, byose urarwana, manyanga manyanga, uruhuri uyu munsi ariko birapfunyitse, birakuvunnye, birakuruhije, biguteye pressure, biguteye umutima. Uyu munsi nawe waruhuka, Data agufitiye ibyiza. Reka baririmbye muzamukeho gatoya, mubwire mu magambo yawe no mu buryo bwawe, mubwire ngo ndagushaka, mubwire ngo ndifuza kugutura ibi bintu byose byatumye ijambo ryawe ridakurira muri njye. Ntabwo urwo rukundo rutanze arimo yivugisha hejuru, ntabwo ndwumva byo kuba umwana wawe mbizi mu mutwe, ariko ndabona nasa nawe, ntabyo nibonaho, ntabyo numva. Hano muri sare nawe mbona wazamuye amaboko, reka dushyire ibiganza, dushyire ubuzima bwacu, imitima yacu mu biganza by'Imana. Reka ngufashe gusubiramo aya magambo, twese tuyasubiremo. Numva hari ikiruhuko uri bwakire mu mutima wawe, numva hari impinduka. Mvuga ngo Data, papa, harimo n'abatashobora kuvuga papa, papa nguhaye ubuzima bwanjye, nguhaye ibyandushyaga byose, nguhaye ibyampangayikishaga byose, nguhaye ibyatumaga mbunza umutima byose, nguhaye ibyatumaga nshidikanya ko ndi umwana byose, byose ndabiguhaye iri joro, nirekuriye mu biganza byawe. Miruho yanjye yose ndayiguhaye, miruho yo ku mubiri, miruho yo mu mwuka, miruho yo mu bugingo, byose ndabiguhaye. Ibyandijije byose, byose ndabiguhaye. Nakiri ikiruhuko utanga, ndi umwana wawe, narababariwe, urankunda, ninjiye mu rukundo rwawe. Uyu munsi n'imyaka yose sigaje hano ku isi ndaruhutse. Urakoze kunkunda, kandi ko nta muntu n'umwe
nta kintu na kimwe cyamvuvunura mu kiganza cyawe. Ndu wawe ndagushimye, ndakwizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Mana ibahe umugisha. Tahana amahoro ya Kristo. Kristo agwirire mu buzima bwawe kurusha uko wari waramubonye. Naho kwa gatatu utaha, Mana ibahe umugisha.